mugoroba tugiye gukomeza ibyigisho byacu bigenewe amateraniro y'ibyumweru bibiri. This evening we're going to continue with our lessons for the evangelistic campaign. Twabonye yuko tugomba ko abantu bashishoza cyangwa se bagira amakenga. We learned that we're supposed to be careful people who are vigilant. Kubera ko isi turimo muri iki gihe cya none abantu basa naho batagira icyo bitaho. Because the earth on which we're living on right now, people are careless. Hari igihe rimwe na rimwe tutamenya amateka y'ibintu byabanje. Sometimes you don't even know the history of the things that happened. Ugasanga tugenda buhumyi bisa naho turi mu mwijima kubera ko hari ibyo tutazi bya kera. And that makes us walk blindly because we don't know about the history. Niyo mpamvu abanyarwanda bagiye bavuga ko ari byiza ko abana bagira umwanya wo kuganira n'abakuru. And that is why Randy say that the children should talk with their parents. Igihe ugize umugisha ukaba bafite. And that is when you're blessed to have them. Ni byiza gufata umwanya ukaganira nabo. It is very good to take time and talk to them. Iyo uganira n'abantu ba kera burya bameze nk'inzu y'ibitabo wicaranye iyo bafite. When you're sitting with such old people, it is like you're sitting with the library. Kubera ko ibyo bakubwira rimwe na rimwe bizagorana kubona undi wabikubwira igihe ubafite rero fata umwanya wicarane nabo. If you have them, take time to sit with them. Hari ibyo tubona rimwe na rimwe bisa naho byagiye byibagirana cyangwa se akabura inyandiko zibigaragaza. There are some things that are probably forgotten or sometimes because there is no written literature about them. Ariko kubw'amahirwe uyu munsi hari icyo birigiye kutwereka kandi gisa naho ari gishya kuri But we are twebwe. so privileged to have the Bible today. Tugiye gushishoza. We're going to read through the Bible. Imana igira ikintu itwereka kandi gishya tukiboneye mu ijambo ryayo. And reason with him so that he will teach us what is here. Reka dusenge. Let us pray. Data mwiza uri mu ijuru. Our heavenly Father who art in heaven. Ntabwo twatinyuka kubumbura iki gitabo kuko ni icyawe. We cannot dare open this book because it is yours. Dukeneye rero kwemererwa nawe kugira ngo mwa Imana tukigiriremo We umugisha. need to be accepted by you so that we shall be blessed by it. Bana natwe mu gihe tugiye kwiga ijambo ryawe. Please be with us as we're going to read your word. Mwuka wera abashe gusobanurira intekerezo zacu. May your Holy Spirit come and descend upon us. Mu izina rya Yesu. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Tugiye kurebera hamwe amagambo aboneka mu gitabo ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 24. We're all going to meet in the book of Matthew Chapter 24. chapter 24. Igice cya 24. Ejo ubwo twarebaga ibyabaye mu gihe cya Nowa. Yesterday when we were reading about the things that happened during Noah's time, hari ibyo tutabashije kubona bitaboneka mu gitabo cy'itangiriro. there are some things we did not get to see that are not written in the book of Genesis. Kubera ko hariho bimwe bitabashije gushyirwa mu nyandiko ariko kubw'amahirwe ubasha kureba mu itangiriro akareba no mu iherezo igihe kigeze ari mu isi abishyira habona uko ibintu byari bimeze. They weren't written in history, but then the person who is able to see the end from the beginning was able to talk about it when he was on earth. Igihe Kristo yari mu isi yabonye ko hari ibyo abantu bakwiye kubwirwa batari bazi. When Christ was on earth, there are some things that he realized that he needs to tell us. Kandi igihe yabivugaga yabonye abantu bariho muri icyo gihe bameze nk'abantu bari kugenda mu bwato butagira umwerekeza maze ahitamo kubivuga. And while he was with people who looked like they were sitting in a boat that did not have any direction, he decided to tell them those things. Kubera ko ubwato iyo butwaye abantu bufite umwerekeza wabwo, Because when a boat has a sailor, buba bufite byanze bikunze ku ibyambu aho bugomba kugenda buhagarara. it always has where it needs to stop. Kandi ubwo bwato mu gihe cya Yesu yabonaga ko buzakomeza kugenda kugeza mu 2026. And during Jesus' time, he realized that that boat will keep moving until 2026. Kubera ko hari abantu benshi bagiye bagenda basigara ku byambu bitandukanye hirya no hino ku isi. There are a lot of people who would stay on the ports. Maze Yesu ashyiraho inyandiko agaragaza uko ibintu biteye kandi agaragaza ko imbere y'uko agaruka ku isi abantu bazaba bari kugenda muri ubwo bwato bazasakirana n'ibintu byagaragaye neza mu gihe cya Nowa. And Jesus realized that the people that will be alive during that time will need to know the same things that happened in the time of Noah. Niyo mpamvu tugiye kureba amagambo aboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 24 umurongo wa 37. That is why we're going to open in the book of Matthew chapter 24 verse 37. Niba ufite Bibiliya yawe
ngaho reka tujyane dusome aya magambo. If you have your Bible, please open it and let us read it together. Ibyo ndabibwira abadukurikira ndetse nabo turi kumwe hano mu I'm telling rusengero. this to the people that are following us online and those that are here in Nuvuga uti iki gitabo aya magambo nayumvise kenshi, oya ca bugufi tugendane. Don't you say that these are the words that I've heard over time. Let us read together. Uko iminsi ya Nowa yari iri, But as the days of Noah were, Bibiliya itubwiye ngo uko iminsi yande, the Bible tells us as the days of, uko iminsi ya Nowa yari iri. as the days of Noah were. Kandi ejo twabonye ko mu gihe cya Nowa Imana yanyujije amaso mu isi irangije igwira Nowa ngo ni wowe mbonye ugerageza. Rya jambo ryakoresheje ngo ukiranuka, ni wowe ugerageza upfa kuruta abariho muri iki gihe. And yesterday we learned that God looked on the planet Earth and realized that Noah is the only person who was trying to be faithful. Hano rero havuga ngo uko iminsi ya Nowa yari iri, And the Bible says that, but as the days of Noah were, no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. so also will the coming of the Son of Man be. Nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure. For as in the days before the flood, Mbese turi kumwe? are we together? Ndagira ngo mbaze turi kumwe? Are we together? Ngo nk'uko bari bagize gute? Musubize, nk'uko bari bagize gute? Mu minsi ibanziriza iki? Nk'uko bari bameze. As they were arabivuga before the rwose floods. nk'uwari uhari kuko ni nyiribihe byose yarabikurikiranaga. Jesus saw everything that was happening during that time. Aravuga ati umurongo 38, kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure, And on verse 38 says that, for as in the days before the flood, bararyaga. they were eating. Ndagira ngo ndebe abantu muri iteraniro barya. I want to see people who You in know, this abantu nta congregation. n'umwe ukirya barabiretse. Abantu barya muri mwe bari hehe? Who are the Nanjye people that ndarya eat in abantu this congregation? ngaho rero ngo bagiraga gute? What did they do? None mbese twaba tumeze nk'abo cyangwa ntitumeze nk'abo? Are we like them? Ngo bagiraga gute? What did they do? Bararyaga. They used to eat. Noneho ikindi gikurikiraho ndagira ngo tugendane nimurangare. Ikindi ngo baranywaga. And they were drinking. None se natwe turanywa? Do we drink? Ese mugira ngo ikibazo ni ukurya? Do you think that the problem is Mbese mugira ngo eating? ikibazo ni ukunywa? Do you think the problem is drinking? N'ubu ngubu muganga ibyo amaze kutwigisha nuko tugomba kurya no kugira gute no kunywa. Even the health message was urging us to eat and drink. Buriya ngo bararyaga. They were eating. Buriya kurya nabyo bisaba gushishoza kugira amakenga. Even in what we eat, we need to be careful. Umunsi umwe ubwo nari mu bihugu bimwe by'abaturanyi nari Dar es Salaam. One day when I was in the neighboring countries in Dar es Salaam, nageze muri hoteli, noneho igihe cyo kurya kigeze ngiye nsanga aho ibyo kurya biteguye baravuga bati ibi ngibi ni ibyo kurya byo mu nyanja. we were invited in a hotel and they told us that we were supposed to eat seafood. Noneho ibyo byo kurya byo mu nyanja mbirebye nge mbona biranyobeye. Kubera iki? When I looked at the food, I was so confused. Why? Kubera ko ni ibyo kurya ujya kureba ukabona harimo imitubu, harimo ibinyamunjonjorerwa, harimo udusimba, amafi, ibintu bitandukanye byose birobwa mu mazi bigatekwa bikazanwa ku isahani imwe. Because there were various seafood that were there that did not make sense to me, that they would get out of the sea and put it on the plate and cook Kandi it. noneho ikintu gitangaje, hari abantu dushobora kubona rimwe na rimwe turi hano mu bihugu byacu n'aha dusenga duhimbaza haleluya, ariko wagera ahantu ubona ba bantu mubamenyereye ahubwo aho kugira ngo ugende ushaka umuceri cyangwa ibirayi uti mumpereze seafood, ukaba wagira ngo ndetse abafaransa bo babyise ko ari imboga zo mu nyanja. The French people called it fruits of the sea. Urumva iyo bakoresheje iryo jambo ni bya bindi abanyarwanda usanga bavuga ngo inzoga bakayita umutobe cyangwa se ugasanga ibindi ngo ni imboga kandi atari imboga. It is the same way that people call Rwandese call alcohol juice. Yes. Yes. And some people meat they call them vegetables. And some abandi bantu bita inyama akaboga. Arabizi ikinyarwanda cyiza cyane. None ugasanga Satani rero uko akora hirya no hino ku isi, And what the devil does here and there on the earth, agerageza abantu bose kubashyira mu gatebo kamwe. he tries to put everyone in the same basket. Kubera ko afata ibyo ashukisha abantu hano akabiterura akabijyana ahandi ariko akabihira indi zina. Because whatever he uses to tempt these people here, he takes it the other side and tries to tempt other people. Niyo mpamvu hano Yesu avuze ati rero ibyabanjirije umwuzure kugira ngo umwuzure uze urimbure abantu bamareho habaye ikibazo. Abantu bararyaga ariko bakarya badashishoje.
And this is what Jesus was saying, that before the floods, people were eating, but they weren't careful with what they were eating. baranywaga ariko bakanywa They badashishoje. were drinking, but they weren't careful with what they were drinking. Niyo ngo ushobora kujya kurya ugasanga n'isahani guteretse imbere ntabwo yari ikwiye gusengerwa. Which means that there is a time that you are going to eat and you realize that the food that is in front of you doesn't even need to be prayed for. Yewe n'ibyo kunywa nabwo bikaba bidakeneye amasengesho kubera ko Imana itabyemera. Even the things that you drink, they don't need prayers because the Lord doesn't accept them. Ariko Satani yazanye ikinyoma mu isi, abantu bakavuga ngo byose byezwa no gusenga, bakibagirwa ko hari amagambo bibagirwa bavuga ngo byezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Niyo ngo ijambo ry'Imana rigomba kubanza kubyemera, ryambyemera ukabona kubisengera ushimira Imana iryo gaburo. Whatever you're about to eat, people usually say that you need to pray for them and they will be sanctified. But the word tells us that they need to be sanctified by the word of God and by the prayer. Hano ikindi tubona ngo bararongoraga, mwumve turakomeje urwo rutonde. So we continue. They were marrying Bararongoraga and giving in marriage. n'uyu munsi wa none ubukwe buraba. Even today, their weddings is Ngo happening. barashyingiraga bageze umunsi nawe yinjire mu nkuge. Until the day that Noah entered the Nese ark. mwibwira yuko ko abantu bakora ubukwe bagashyingiranwa ari icyaha? Oya, Do you think that it is a problem for people to get married? No, it is not. ntabwo ari ikosa rwose. It is not a mistake. Ahubwo ikibazo ni uko abantu bakoraga ubukwe butemewe n'ijambo The ry'Imana. problem was that the people that were getting married, they were getting married with the people that the Lord would not Hari ubukwe sanctify. Imana itemera. There are some marriages that the Lord doesn't give a blessing. Nigeze kubona mu mashusho kuri televiziyo berekana uburyo abantu bari bagiye muri reception y'umuntu wari bashyingiranywe n'imbwa. I once saw a video on internet of a person of people who had gone in a reception of a wedding of a person who had gotten married to a dog. Yari bamwambariye kandi bafite n'impano zo gutanga. Nibajije ukuntu baraha imbwa impano, sinzi uko ururimi yari kwakiramo iyo mpano. They were well dressed and they were so ready to go to attend that wedding with gifts. I don't understand how they would give gifts to a Ariko dog. hirya no hino ku isi biri gukorwa. But here, around the earth around us, people are doing that. Akaga kariho rero ni ukubona umuntu witwa ko yiyeguriye Imana ari uwihaye Imana akajya gusezeranya umuntu n'imbwa. The challenge is finding a person who gave their lives to God, giving a blessing to such a marriage. Ntabwo ibyo ngibyo wenda ushobora kubyumva none ahangaha, ariko uko tugenda twigira imbere twegera uko turi kugenda muri ubwo bwato Yesu yavuze, ubwato bw'igihe abantu bajyamo badashishoje, niko tuzagenda tubona ibyo bintu bisohorera mu maso yacu. You might not comprehend all the things that we are saying, but as we keep going forward with the same boat that we are talking about, you're going to realize that these things will come to pass. Muzi ingorane ihari igihe abantu bahugiye muri ibyo ngibyo bagiye iruhande rw'ijambo ry'Imana. Do you know the challenge that people face when they're going in all those other things, going away from the word of God? Abo ngabo bameze nk'aba bantu bagiye mu tubyiniro, Those are like the same people who go to nightclubs kubera yuko baragenda bakanywa ibisindisha cyangwa se ibiyobyabwenge, because they go to drink alcohol kandi noneho batangira babyina uturirimbo tugenda gahoro and they start dancing buhoro slowly by buhoro, slowly. ndetse bakagerageza no kugabanya urumuri kugira ngo ibyabo bisohoze ubuhanuzi bw'umwijima. And they try to dim the light so that it will come to Umwijima, yes. yes, they try to dim the light so that what was prophesied before in the darkness will come to pass. Yes, nuvuga ngo baragerageza bagakora ibintu bagakuramo urumuri, amakazimya amatara ku buryo ibyo bakora biba ari ibikorerwa mu mwijima hatabona. They will dim the lights so that whatever will happen there will be done in darkness. Noneho uko gutwarwa rero bari muri uwo muziki, And as they're in that music, noneho no kuba umwijima bari kugenda barushaho umwijima urushaho kugenda basatira, and more darkness is added, bagakora ibidakorwa, they do the things that are not supposed to be done. bagasa naho rwose bameze nk'abantu batandukanijwe They n'Imana. look like the people who have gone away from God. Muri iki gihe ibyo biri kugenda biba, In these days, that ariko is ntabwo happening. byagarukiye aho, That did not stop ahubwo them. turajya mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka. Let us go to the book of Luke, Mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka igice cya 17. chapter 17. Ubwo turagira ngo twihute rwose Let us turebe move mbese faster. ni impamvu ki Yesu yashatse ko ibi bintu bijya ahabona. And we are wondering why Jesus said these things. Let's go to the book of Luke, chapter 17. Reka tugende ndebe ko aho hantu ushaka ariho ni igice cya 17 Verse 17, umurongo wa 26. chapter 17, verse 26. Kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa, And as it was in the days of Noah, niko bizaba no mu minsi
y'umwana w'umuntu. So it will be also in the days of the Son of Man. Iyo avuga Yesu avuga iminsi y'umwana w'umuntu ngo ni iminsi isi izaba igiye kugendererwa Kristo agiye kuza mu bwiza bwe. When we talk about the days of the Son of Man, those are the days when Jesus Christ will be about to come back. Hano turi bubonemo ikintu gishya kiza cyongera ku byo twabonye Matayo We are yanditse. going to see something new that we didn't read in the book of Matthew. Burya iyo turi mu materaniro umuntu wese agira uko yumva ibintu. When we are in an evangelistic campaign or in a congregation, people understand things differently. Kubera ko uramutse utashye ukabwirwa kwandika ibyabereye aha ngaha ntabwo mwese mushobora kubyandika mu buryo bumwe. Because even though we tell you to go home and write everything that happened here, it wouldn't be the same thing. Kubera ko hari abantu bamwe amasomo babacika basinziriye. Because some people will be asleep while I say some things. Kubera ko imiriho n'aya mihati turimo gukora tutaruhuka biratuma tugira igihe cyo kwicara nk'uko ibitotsi bikadutwara. Because we are working without resting, and sometimes when we sit, we start sleeping. Ibyo ngibyo bizasobanuka hari ubwo munsi tuzajya ku cyigisho cyitwa l'heure du mini cyangwa se igihe cy'ibice. Ibice mini. Hours of minutes. Yeah, it's like let me like miniskirts like that. Yes, that means that there is a lesson we're going to learn during the evangelistic campaign when we're going to talk about the time when people will be wearing miniskirts. Ngo igihe abantu bashaka kwambara imyenda migufi miremire bashaka gukurikira ibintu mu gihe gitoya byose ari hafu igice. That is the time when people's attention span will be very short. They'll be wanting to follow things halfway, wearing things halfway. Ibyo rero tuzabibona muri ibyigisho. And we're going to see that during the evangelistic campaign. Noneho hano rero impamvu Matayo uko yanditse iyi nkuru Luka siko yanditse kwera ko hari ibyacitse Matayo ariko Luka we yarakurikiye ibyo ngibyo abasha kubikira mu nyandiko. There are some things that Matthew wrote there are some things that Luke wrote that Matthew did not write because probably Matthew was absent-minded. Noneho umurongo wa 28 mwumve Luka aho yakomereje kandi byari mu kibwirizo cy'umunsi umwe. Verse 28, listen to how Luke said it in the same sermon of the same day. No mu minsi ya Loti nayo byari bimeze bityo. Likewise as it was also in the days of Lot. Kuko Matayo yitaye cyane ku byo mu gihe cya Nowa kuko wenda yarasanzwe afite uko yabikurikiye mbere. Matthew probably gave so much attention to the time of Noah because he probably had followed. Ariko noneho Luka agiye kumva yumva Yesu avuze n'ibyo mu gihe cya Loti. But Luke heard when Jesus was also talking about the time of Lot. Nyamara tuzabigaruka ariko uyu munsi baye ngombwa ko tubivuga. We shall come back to it, but today we are going to talk about it. No mu minsi ya Loti nayo byari bimeze bityo. Likewise as it was also in the days of Lot. Bararyaga. They ate. Baranywaga. They drank. Baraguraga. They bought. Ubwo ngo bahari w'abacuruzi benshi binumvikana. There were a lot of entrepreneurs. Ya barabibaga. They sold. They planted. Barubakaga. They built. Maze umunsi Loti yavuye Sodomu. But on that day that Lot went out of Sodom. Mwumve hano mu gihe cya Nowa ngo byabaye ngombwa ko Nowa n'umuryango we bagira uko bahungira mu mujyi ariko ababo basabwe kwimuka byabaye ngombwa ko bimuka. Lot was asked to shift from Sodom. Niko maze umunsi Loti yavuye 29 maze umunsi Loti yavuye i Sodomu umuriro n'amazuku biva mu ijuru biragwa. But on the day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Mu gihe cya Loti barimbuwe n'umuriro. During Lot's time, it rained fire. Mu gihe cya Nowa barimbuwe n'amazi. And during Noah's time, they were destroyed by the flood. Aba bantu mwumva uburyo batandukanye. Bamwe bishwe n'amazi abandi bishwe n'iki? Listen to how things are different here. Some were killed by the flood. Bamwe bishwe n'amazi abandi bishwe n'umuriro. Some were killed by the flood, the others were killed by fire. Ibi bintu turabihuza dute? None se bazize iki? Abo mu gihe cya Nowa babwiye guhunga bahungira mu nkuge. During Noah's time, they were told to run into the ark. Kubera iki? Imana yabwiye Nowa kubaka inkuge mu myaka 120 nkuko twabibonye. Why? Because yesterday we learned that the Lord told Noah to build the ark for 120 years. Abantu babona iyo nkuge itangira bakomeza kubona yubakwa ndetse bamwe babasha kugenda bageza n'igihe inkuge yuzuye babireba. Some people saw it start, even go through halfway until the end. Muzi ikintu gitangaje?
Do you know the surprising part? Babwira ibyo nahuye nabyo uyu munsi. Let me tell you what I encountered Nageze today. igihe nabwiraga abaganga twari turi kumwe mvuga nti uyu munsi kubwiriza hari menya nabireka. I was telling doctors that we were with at the medical camp. Kubera that iki? today we Kubera can ko leave preaching. twananiwe cyane. Why? Because we were so tired. Twabonye abarwayi benshi. We had a lot of patients Bamwe coming. twabonye abavuye muri Kamonyi mu majyepfo. We saw some that came from Kamonyi district. Twabonye abavuye mu ntara z'iburasirazuba muri za Masaka hirya mu burasirazuba We bw'igihugu. saw people who came from the eastern side from Masaka. Hari abo twabonye bavuye mu Bugesera. We saw others we got others who came from Bugesera. Ariko bareba abantu baje ari benshi bavuye hirya no hino ukibaza binahangane abo bose barakiza indwara bikakuyobera. And when you look at all those people who came from far away, you wonder whether the people that are around us are Burya all ibyariho well. kera n'ubu bizagaruka. The things that happened a long time ago is going to happen again. Uzi ko byantangaje kubona umuntu yaje agenda wajya abaganga basuzuma bagasanga ahubwo mu minota mike nk'icumi 20 ashobora gupfa akagwaho bikangombwa ko ahita bazoza ambulance. We were so surprised by the fact that people came walking on their 2 feet, but by the time they got here, we realized that they were so sick, and sometimes we would have to call the ambulance. Igihe turimo ni igihe abantu bashobora kwibwira ko ari bazima kandi baraboze barashize The rwose. time we're in right now, people might think that they are well, but they are all sick. Mu gihe cya Nowa abantu babonaga ibintu bimeze neza bakarya nk'uko Imana itemera bakabona nta kibazo. During Noah's time, people thought that things were okay, and they kept eating even though that is a way that the Lord had told them not to eat. Maze hari ijambo ririmo rikurikiraho rikomeye ngo bageze umunsi Nowa yinjiriye mu mujyi niko muri Matayo havuga. And in Matthew, we read the word that say that until the day Noah entered in the ark. Noneho nabo mu gihe cya Loti nabo bagiye gutya bahugira mu byabo bigeze ubwo umuriro uje urabakongora. Even during Lot's time, that happened again until the fire rained. N'uyu munsi wa none Imana ishobora kwemera ko hari ibishobora kubaho mu buryo butunguranye kugira ngo icubye imera nk'ijugunye amazi mu muriro igira ngo izimye igabanye ibibi biriho. Even today, the Lord might accept that some things might happen abruptly so that sin might be reduced. Hari ibyo tugenda twumva bigenda biboneka hirya no hino ugasanga abantu bahiye bari mu birori ariko ibirori bitari mu Imana. There are some things that we hear about people who get burnt in houses, in parties that don't glorify God. Ibyo ngibyo mubasha kubikurikira hirya no hino ariko bizagenda biba kandi bibe kenshi kubera ko Imana igira ngo itange ibimenyetso byo kuburira abantu. And these are the signs that the Lord gives us to give us warnings. None ndagira ngo tugaruke aha ngaha. So today I want us to come back here. Kugira amakenga kwawe no gushishoza muvandimwe urike mbese ibirori ubamo ushishoza bingana iki? Being careful, coming back to being careful. How careful are you in whatever you go into? Iyo ugiye kwitegura ubukwe mbese ubwo bukwe bwawe ugira amakenga ngana iki no gushishoza kugira ngo urebe niba bizabibesha Imana icyubahiro? If you are getting ready to get married, how careful are you to know that that marriage will glorify God? Iminsi turimo ni iminsi iteye ubwoba kandi babaje kubera ko abantu bose umugabane munini bashaka kubaho Imana itabirimo ibyabo. We are in a very difficult time because people want to exist as if God doesn't exist. Yewe bigeze igihe ndetse n'abantu bumva base barya bagakora ibintu byose no gusenga babiretse ibyo gusenga Imana bitajemo. It has even gotten to a point where people also don't even want to come to pray. Nigeze kugira inshuti y'umuzungukazi. There is a time I had a white friend. Twamaranye imyaka 4. We were together for 4 years. Iyo myaka 4 twamaranye cyabaye igihe byari bihe byiza twarakinaga twaratemberaga tukaganira tukagira ariko noneho ngira ikibazo kimwe. In the 4 years we played, we talked, we had a great time. Yarambwiye ati ikintu kinkomereye turaganira tukavugana ibintu byose ariko hari aho mbangamira hamwe. He said that there are times that we are together and we have a good time, but then there is a part at which I'm not comfortable with. Buriya mbabwire rero abanyamahanga bagira ukuntu bavuga niyo yavugaga hamagaye izina ryanjye Joel yarivugaga mu buryo ntashobora kumva mva riryoshye cyane kurusha ndi yose. There is a way white people speak when they even say my name. There is a way he used to call me Joel, and I would feel like it's a very good Ibyo byonyine kurangaje uburyo avugamo amagambo akubwira kumva ni ibintu bigukurura cyane. Their language, their tone is somehow accommodating. Kandi noneho n'uburyo akubona kigukubita amaso ukabona aramwenyura aragusekera ukavuga uti kuva nabaho uyu niwe mugeni. Even when the way they look at you and they smile at you, you might even think that this is the bride I have been waiting for. Ibyo ni ibihe nanyuzemo mvuga ibyo mvuga nige byabayeho. The things that I'm talking about are things that happened to me. Ariko nagize ikintu gikomeye kimwe cyangoye. But something that gave me a hard time. Akambwira ati ikintu kimbangamira iyo tuganiriye twamarana imyaka nako amasaha 2 cyangwa iminota 40 ngahe
murambangamira njya kumva mwumva wanjyanye mu bintu by'Imana kandi njye sinyemera. This particular person told me that every time we talk, there is a way you take me back to God, and I don't even have faith in God. Ubwo rero akavuga ati rwose ibindi byose twushobora kujya ariko uzimambabarire Imana sinshaka ko mu mubano wacu izamo. Can we please talk about everything and leave God aside? Nimutekereze urwo rugo ari wowe urwubatse byagenda bite? Think about such a home if you're the one who was going to be part of it. Byarangoye kugira ngo bigeze igihe ndavuga nanjye kubaho ubuzima nafite Imana ntabwo byanshobokera. It gave me a very hard time because it is also hard for me to live a life without God. Umunsi umwe birangora ndavuga nti reka nze nganirize umuntu umwe w'umuyizera tubana mu itorero hano iwacu aha ngaha. And one day when it was difficult, I came to talk to one of our church members here. Maze muganirije ndamubwira nti mfite ikigeragezo ndi guhangana nacyo wangira inama yihe. I told the church member that I have a problem and I would like your advice. Arangije arambwira ati Joel utarajya kure uramutse byanze wazapfa udakize. And he said that, Joel, without going any further, if you refuse that, you will die without being rich. Ariko ndagira mbabwire n'uyu munsi ndiho kandi inguwe neza. And I would like to tell you that even today I'm alive and I am well. Ndagira mbabwire iyi si hari ibintu byinshi tutegerwamo kandi biba bisa naho bitujyana heza ariko ndagira mbabwire nimuhumure nimugume mu ijambo ry'Imana. There are a lot of things that are on earth that somehow look so glittering, but they lead us to hell. But let's be of calm and peace. We have the word of God. Mu bihe byashize ubwo namuhamagaraga ngira ngo menye niba kiriho twaravuganye. And a few days ago when I tried to call the other white friend, ndamubaza ni urahura amahoro. I asked the white friend that, are you okay? Yari Ibone mu Budage. That person was in Dutch. Arangije arambwira ati ndaho mubaza amakuru y'umuryango kuko se na nyina bari baraje kundeba mu Rwanda. Because the father and mother had come to visit me, so I tried to ask how the parents are doing. Arambwira ati papa ntakiriho yarapfuye. And then the person told me that my father kuko is nari no longer muzi alive. twari twaragize n'amafoto dufata turi kumwe. Because we had taken some pictures together. Ndamubaza se na n'ubu uracyari spinster cyangwa se uracyari wenyine uracyari single? Ati narashatse. Oh, and then I asked her whether she's married and whether she's still a spinster, and she was like, no, I am married. Ati mfite maze imyaka 10 ntandukanye n'umugabo. It has been 10 years when I divorced from my husband. Ati twabyaranye umwana umwe w'umukobwa. We had one child who is a girl. Ariko avuga aratangara ati sinari nzi ko genocide yagusize kuko twabanye mu gihe cya mbere genocide And she y'imyaka said 4. that I didn't know that the genocide left you behind. I thought you had died. Ariko mbere yuko nshaka namubwiye ko binaniranye ntigiye gushaka umunyarwandakazi w'iwacu. But before Joel got married, he decided to tell her that I'm going to look for a Rwandan bride. Arabyemera. And she agreed. No mu gihe twabanaga aradushyigikira. Even when we were getting married, she supported us. Ariko ikintu nyuma yaho yaje kumbwira ati maze kumva ijwi ryawe tuvuganye numvise ngize ibihe bidasanzwe bingoye uzambabare twe kuzongera kuvugana. So after we talked, she told me that when we talked again, I felt so bad. Please never talk to me again. Naramubwiye nti icyo nshimira Imana nuko iki kuri nzu uriho nanjye ndacyariho. And what I told her is that I thank the Lord that He has kept you. Kandi ya Mana niyo yakomeje kundinda intambutsa genocide yakorewe abatutsi n'ubu ndacyahumeka. And that is the same God that took me through the genocide against the Tutsi, and I'm still alive. Ndagira mbabwire munambe ku Mana nayo izabana namwe. Let me urge you to cling on God, who will also cling on you. Ikintu kimwe kitugora nuko rimwe nimwe tugira ngo Imana yarapfuye. Imana iriho ni nzima kandi izahora The witeka challenge ryose. is that sometimes we think that God is dead and is not there, but God is there and He will reign. Ushobora forever. kubura umuceri wo kurya umunsi umwe cyangwa ibishyimbo ariko nubwo bibuze Imana iracyari nzima irahari. Sometimes you might not have rice to eat today, but the Lord is still there. Hariho abantu bashobora kubona barwaye akagera mu buzima bubi akagira ngo Imana yapfuye. Oya, Imana ntipfa irahari, izina ry'Imana rihimbazwe. Some people get sick and think that that is the end of the world, but I want to tell you that the Lord is still there. Hari abantu bamwe nagiye mbona akaza kwa muganga ubona ko nta byiringiro by'ubuzima ariko nashimye abaganga burya kuvura ufite Imana ni byiza kuko umuganga yamaraga kwakira umurwayi akamubwira ati komeza wizere Imana izabana nawe. Some people came to the medical camp and they looked so frustrated and hopeless, but at the end of the day the doctors were so comforting.
they told them that, don't worry, the Lord will be with you. bantu b'Imana ndagira mbabwire ijambo ry'Imana icyo ritwereka muri mugoroba tushishoze mu bintu byose tugira amakenga twe kuzapfa urwaho mu gihe cyane wabapfuye. People of God, I want to urge us to be very careful so that we will not die the same death that the people in the time of Noah died. muzi abo kwa Nowa kuntu byabagendekeye. You know what happened to the people in Noah's time? tugana ku musozo mwumve ibyabo. As we get to the end of it, listen to what happened to them. ubwo inkuge yari imaze kuzura mu myaka 120. After the ark was complete and finished, after 120 years, Imana yabwiye Nowa kugira ngo yitegure kwinjira mu nkuge. God told Noah to get ready to enter into the ark kandi ahamagarira n'abantu bwa nyuma kugira ngo binjire. and make a last call to people to come. ndagira mbabwire ubutumwa buri kubwirizwa mu itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi ni ihamagara rya nyuma irarika rya nyuma riri guhabwa isi. And the message that is preached by the Seventh-day Adventist Church is the last call to the people in the world. ibi ndabibabwira abamanya n'ijambo ry'Imana ubutumwa iri torero riri kuvuga ni ubutumwa bwa nyuma burarika abatuye isi. And I am saying this in agreement with the word of God. It is the last message to the people who are on earth. kuba Imana ishimye yuko bigereza igihe abantu babwira ngo mumenye ko umubatizo abantu babatijwe ari umubatizo wo kubiza mu mazi, bityo tukaba tugomba twese isi yose kubivugira rimwe, ni ukwera ko mu isi bawibagiwe birengagije icyo ijambo ry'Imana rivuga. The people that are getting into baptism only in water are forgetting what the Bible says. ibyo rero nuvuga ngo ubu ngubu turi kwinjira mu buryo bwo gutanga ubutumwa buheruka ku batuye isi. We are starting in giving the last message to the people that are on earth. abantu mu gihe cya Nowa abahamagaye kugira ngo binjire mu nkuge baranga rwose. When Noah called people to come enter in the ark, people refused. ariko abantu bamwe barigenaga bakajya ku ruhande bakavuga ati muzehe Nowa, But some people would go aside and say that, Mr. Noah, rwose twaragufashije we helped you. kandi bigaragara ko n'ubwato wabwubatse neza, And it can be seen that the ark is very well ariko built. dufite abana tugomba gushyingiza. But we have children that we need to go and escort in marriage. abandi bakavuga bati dufite imirima twahinze twejeje ingano imyaka ni myiza ubu tugiye kuyitaho. Some other people would say that we have wheat gardens and we need to go and harvest. abandi baravuga bati dufite promenade tugomba gukora ingendo zo gutembera hirya no hino ntabwo twazihara twamaze kubitegura. Others say that they needed to go for vacations that they had planned for. noneho Imana irangije ikora ikintu kidasanzwe. And the Lord did something that was unusual. ibigana no guhamagara abantu baranga. After calling people to come and they refused. bamaze kwanga Imana itegeka abamarayika bayo. And the Lord commanded his angels irabwira ati nimugende mujye mu ishyamba muhamagare inyamaswa zijye ku murongo abantu babireba. and told the angels to go in the forest and tell all the animals to go online and enter in the inyamaswa ark. ziza zinjira mu nkuge abantu bazireba zitonze umurongo. And the animals came and entered the ark and people were just staring at them. nibwo bwa mbere mu mateka y'isi inyamaswa zose zagiye kuri gahunda ziri ku murongo umwe nta n'imwe iri guhiga indi. It was the only one time that all the animals were together without any hunting the other. abantu barabirebaga. People were looking at ndagira that. mbabwire ubu ngubu inyamaswa zitangiye kwinjira mu itorero kandi zimwe ziraryana izindi zirakururuka hari izigenda zisimbagurika n'amoko atandukanye. There are different animals that are coming in the church, amoko atandukanye. of different species of animals. Those that ndetse are abantu crawling. bagatangara akavuga ati nuriya nawe yakizwa. People are getting surprised, wondering that that person would actually also get saved. none se uriya muntu nawe buriya agiye kujya mu bintu by'Imana n'ukuntu tumuzi. And others would be like, is that person going into God's business? abantu barabibonaga ariko bagaseka gusa. People saw that and they didn't even care. noneho si ibyo gusa inyamaswa zimaze kujya mu mwanya wazo hari n'iziguruka zijya mu mwanya wazo Imana irangije yohereza marayika wayo araza abantu bamubona avuye mu ijuru. And after the animals were in the ark, the Lord sent his angel coming from heaven. aje abantu bagiye kubonabona aje yirukanka barabireba. And when he came running and people were only staring. babibonye bumvaga ijwi rimeze nk'iry'indege. And when they saw that, they heard voices like the way we hear aeroplanes. noneho araza marayika aje ntabwo yaje ngo akinge inkuge ahubwo yabanje guhagarara hafi yayo. Before the angel closed the ark, he first stood next to the door, ahagarara hafi yayo. next to the ark. babona urugi ruri kujya rwijyana rukagaruka. And they would see
a door open and close itself. bwonyine rukongera rukagaruka. Imana igira ngo urebe ko hari umuntu wavuga ati reka And the niyinjirire. Lord was waiting for one person who would probably enter during that time. Nowa yari yamaze kugera mu nkuge Noah had already entered in the n'umugore ark we with the wife n'abana and be his children n'abakazana and be. his in-laws. Abantu barabireba. All people looked at him. Abantu baribaza bati Nowa ko tutumva ataka inyamaswa zamuriye yari anezerewe ari kumwe n'Imana. People wondered, why isn't Noah complaining about the animals that are in the ark? Maze bigeze igihe binanirana, marayika arangije akubitaho urugi, arukubiseho abantu bo mu isi yose bumva nabo rukinzwe mu mitima yabo. And the angel finally closed the door, and that same door felt so close in the hearts of the people that were outside. Igihe Imana izavuga ngo birarangiye, umuntu wese wanze kwakira agakiza azumva ko imbabazi zirangiye, kandi abyumve mu bitekerezo bye, mu bwenge bwe, yumve ko akiriho iteka. When the Lord says that it is finished, every person will feel it in their hearts, in their souls, in their bones. Bazabyiyumvamo. People will feel it in themselves. Yesu niyo mpamvu avuga ati nk'uko byari mu minsi ya Nowa niko bizamera. And that is Abantu why- bararyaga baranywaga. And that is why Jesus said that as it were in the time of Noah, people were drinking and eating. Ariko uko kurya no kunywa ngo nta mana yari birimo kugeza ubwo umwuzure wazura batsemba. But in that drinking and eating, God was not part of it until the flood came and took Hari them. umugabo umwe wambabaje abanyamateka bavuga witwaga Marikusi. There is a person that historians talk about called Marcus. Uwo nguwo ngo yari umwe mu bantu bafashije Nowa kubaka inkuge. Marcus was one of the people that helped Noah to build the ark. Ariko noneho ngo igihe umwuzure wazaga arangije ngo niwe muntu waje arakomanga cyane abwira Nowa ati nyingurira. Nowa ngo akamwumva akavuga ati ariko ndi kukumva rwose nakumenye, ariko ikibazo gihari ntabwo ari jye wakinze. Marcus came and knocked when the floods came and was like, Noah, please open for me. But Noah was like, I hear you and I'd like to open for you, but I can't because I'm not the one who closed. Hari abantu bagira impuhwe rero, burya Nowa ngo yari umunyemwe cyane akagerageza kurwana n'urugi ngo asunike reka da bikanga. There are merciful people who exist, and Noah was one of them. He tried to push the door, but it couldn't be Buriya pushed. rero hari ibintu bibaho abantu ugasanga barabigira ibikino. Ese iyo mubona muri iki gihe hariho inkuba zisigaye zikubita abantu zidasanzwe, mu Banyarwanda bavuga ngo ni inkuba zitagira amazi. There are some things that happen even today, and you wonder how thunder comes and kill people right there and there. Uzi ko inkuba zisigaye zikubita abantu banaryamye bari mu buriri, ugasanga umwe arapfuye undi asigaye ari muzima. Do you know that sometimes thunder comes and strikes the same house? Ndagira ngo nde muri iterane umuntu ufite urukingo rw'inkuba. Is there a person who is Urukingo, yes. vaccinated? Who is vaccinated? Ninde from muntu wakingiwe thunder? inkuba? Is there a person who was vaccinated from Mubasha thunder? gukingirwa inkingo z'indwara You're zitandukanye. probably vaccinated from some other diseases. Ariko ndagira mabwire ko nta muntu ufite urukingo rw'inkuba. But I'd like to tell you that none of us has a vaccination. Nta muntu against ufite thunder. urukingo rwa sida. There isn't any person with the vaccination. Abantu of accidents. barahaguruka bakavuga ati reka tujye mu birori. Ejo bundi mwumvise abantu bapfuye bavuye gushyingira umukobwa na se w'umukobwa apfamo. Uwo mwanya bakiva mu bukwe. When I heard about a story of people who were coming from a certain marriage, and the father of the bride died in that very accident. Abantu barafata indege bati tujye gutembera ikabahanukana bose bagapfira rimwe. People take flights to go for vacation, and then somehow die. Ndagira mbabwire dushime Imana ko tugihumeka. Let us be grateful to God that we are Kuba alive. duhumeka n'ubuntu bw'Imana, izina ry'Imana The fact rihimbazwe. that we are alive is by the grace of God. Kuba turiho rero dukwiye gukora ku buryo dusaba Imana kugira ngo intambwe dutera, ibyo turya, ibyo tunywa, tubikore byose bishimwa n'ijambo ry'Imana. Now that we are alive, we should, whatever we do, whether we drink or eat or any other thing that we do, should glorify God. Noneho abo mu gihe cyo kwa Loti bo bakoze ishyano rirenze iry'abo kwa Nowa. And during Lot's time, they did worse things. Bakoraga ubukwe ariko ubwo bukwe bwari ubw'abagabo ku bagabo. But in that time, men were getting married to men. Ubu ngubu n'uyu munsi wa none biriho ubukwe bw'abagabo ku bagabo burahari, abagore ku bagore. Even today, men are getting married to men and women to women. Ndetse bigeze igihe ubu ngubu ibyo twize mu mashuri biri guta agaciro, kubera ko kera wajyaga ukandika ngo Mr, Mrs, Miss like that. Ngo uburyo bwo kwandika inzandiko. Even the things we learned in school are no longer in existence because there is a way we were told that unashobora kwandika umugana cyangwa madamu. Nuvuga ngo muri iki gihe rero birabujijwe kuko ushobora kwandika umuntu umwita ngo ni Mr kandi ari umugabo kandi ari umugore wundi. So right now it is very umwe ari umugore wowe ukamwita Mr turabihanirwa. Right now it is prohibited because you do not know the person that you are talking to or you're writing to. Sinzi niba ibintu mvuze mu byumva. Nuvuga ngo birabujijwe ubu, hari uburyo bwo guhindura. Uramenya wikwita umuntu Mr
kandi ari umugabo, kandi n'ubundi urabona ari umugabo ufite n'ubwanwa binagaragara, burya umugabo agira uko ateye, ariko uribeshya n'umwita Miss tuzabifungirwa kuko burya ni umugore. It is prohibited and forbidden to write a letter to someone talking to them as if it is Mr. or Miss, because at this point some men call themselves women and some other women call themselves men. Ndagira ngo ndeba abagore bari muri iteraniro bameze batyo ngo nabo tubasuhuze se baje. I would like to see if there are women who are in this congregation that are probably like that, so that we can greet them. Ndavuga abagabo bahindutse abagore. We're talking about men who became women. Mwumve neza, niba ngo hari abagabo bitwa abagore barimo hano, Imana ishimwe ndabona batabonetse, ariko mwumbabarire nimundakare abankurikiye wenda bari ahandi, ariko ndagira ngo ndebe Imana ishimwe hano nabari. Haleluya. Do we have men who are calling themselves women? Ndagira ngo shimira Imana ko hano abo turi kumwe bakigendera mu ijambo I would ry'Imana. like to thank God that the people that we are with right now in this congregation. Abagabo bahari ni abagabo koko, Imana ihimbazwe. Gerard ukwe gushima Imana ko ukiri umugabo. Umunsi Gerard yabaye umugore ryaba ari ishyano ryaguye. Gerard, you should be grateful to God that you're still a man, because the day you become a woman, that would be forbidden. None usanga hariho n'abagore bitwa abagabo ku buryo kumuhamagara ugomba kuvuga Mr. kandi ari umugore. And there are some other women who call themselves men, so when you call them miss someone, it is a problem. Murumva isi ya none aho igeze mu gihe cya Loti nuko byari bimeze. Do you hear where the earth is going right now? Imana idufashe kugira ngo tugume mu ijambo ry'Imana. May the Lord keep us in his word. Tugiye mu byahishuwe aho dusoreza uyu munsi. We are going to finish our sermon today in tuzakomeza turasabwa gushishoza no kuba maso ku kintu cyose. We should be vigilant and careful. Igitabo cy'ibyahishuwe igice cya gatatu, we are going to read Revelations chapter 3 igice cya 20 verse 20. Imana ikora ku buryo ibwira umuntu wese hirya no hino kugira ngo yite ku ijambo ryayo. God does his best to talk to every person who is on earth. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Behold, I stand at the door and knock. Umuntu niyumva ijwi ryanjye, if anyone hears my voice agakingura urugi, and opens the door, nzinjira iwe dusangire. I will come into him and dine with him. Unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami. To him who overcomes, nkuko nanjye nanesheje nkicana na data ku ntebe ye. I will grant to sit with me on the throne, as also I overcame and sat down with my Father. Umurongo wa 22 umusozo, amagambo ya Yesu avuga hano mu byahishuwe arantangaza cyane ngo ufite ugutwi. Hari abantu bafite amatwi ariko burya uyabona ariko batayagira. Verse 22 is interesting. Jesus says that he who has an ear, there are some people with ears but they don't hear. Ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to Ndagira ngo mararikira kugira ngo igihe muje kumva ijambo ry'Imana mujye muzana amatwi kandi Imana ibafashe kugira ngo mwumve ibyo ijambo ry'Imana rivuga. I'd like to invite you to come, and as we learn the word of God, come with your ears and try to hear. Imana irashaka kuvugana n'imitima yacu, irashaka kuba mu mitima yacu, kandi ibyo dukora tukabikora dufite amakenga, dufite gushishoza kugira ngo byose tubikore bishyigikiye n'ijambo ry'Imana. The Lord wants to speak to our hearts so that whatever we do will be given a blessing by the word of God. Ni bande basaba Imana kugira ngo ibyo dukora byose Imana idufashe, igidushyigikira, ituyobore kugeza ubwo tuzagera mu bwami bw'Imana. Who is asking and praying that the Lord will lead us? Reka dusenge dushyize ibiganza hejuru. Imana yakire kwitanga kwacu. Our hands up. Dusenge. Let's pray. Data mwiza uri mu ijuru, Our heavenly Father who art in heaven, tugushimiye uburyo wabanye natwe. we thank you for the way that you have been with us. Tugushimiye ijambo ryawe. We want to thank you for your word. Ni ukuri turiho mu bihe bikomeye. It is true we are in such a difficult time. Birasaba ko tuba maso ku kintu cyose. It requires us to be careful in everything. Umwanzi yarahagurutse, Uwiteka ube mu ruhande rwacu. The devil is up and is coming towards us, but we pray that you'll be on our side. Ukomeze kutwigisha uko bukene uko bwije mu izina rya Please Yesu. keep teaching us in the name of Jesus. Amen. Amen.